Imboga za broccoli ni imboga zifite akamaro ntagereranywa ku mubiri wa muntu. Kubera intungamubiri zitandukanye zirimo vitamine ndetse n'imyunyungugu itandukanye biboneka muri izi mboga. Imboga za broccoli ni nziza cyane ku bana ndetse no ku bagore batwite by'umwihariko. Ariko buri muntu wese arazikeneye kandi akeneye intungamubiri zizibonekamo, dore ko zirinda uburwayi burimo na kanseri zitandukanye. Muri rusange, imboga za broccoli ni ubwoko bw'imboga rwatsi ariko zo mu bwoko bw'amashu. Broccoli zishobora kuribwa ari mbisi cyangwa zikaribwa zitetswe. Iyo uzirya uba wumva zikucagurika. Ibyo rero bikaba ari byiza kuko bifasha ubwonko, bifasha amenyo yawe. Ndetse uko gukucagurika bigafasha koza amenyo, bityo bikakuraho mikorobe mbi zishobora gucukura amenyo, bityo ibyo bikaba byanakurinda uburwayi bw'amenyo. Imboga za broccoli ziboneka hirya no hino kandi ntizihenda ugereranyije n'akamaro uzikuramo cyangwa akamaro zifite umubiri wacu. Dore intungamubiri ziboneka mu mboga za broccoli. Muri rusange, imboga za broccoli zibonekamo ibyitwa carbs amagarama 6, zikabonekamo ibyitwa proteine amagarama 2.6, zikabonekamo ibinure amagarama 0.6, zikabonekamo ibyitwa fiber cyangwa fibre amagarama 2.4, zikabonekamo vitamine C ku kigero kingana n'135% kungana umubiri ukenera ku munsi. Zibonekamo vitamine B kandi zikabonekamo umunyungugu wa potasiyumu, umunyungugu wa fosfore, umunyungugu wa seleniyamu, ndetse habonekamo n'izindi ntungamubiri nyinshi zitandukanye cyane cyane nk'amavitamini, imyunyungugu n'ibindi nka zinc, fosfore, magnesium ndetse n'ibindi. Dore akamaro k'imboga za broccoli ku mubiri wa muntu. Imboga za broccoli zirinda iyangirika ry'uturemangingo tw'umubiri. Mu mboga za broccoli dusangamo ibyitwa antioxidant cyane cyane aha tukavuga nka glycolafanine, ruteyine na gzeantine. Cyane cyane ibyo akaba ari byo birinda kwangirika tw'uturemangingo tw'umubiri, ndetse bikanafasha ko akangiritse gakira vuba, aribyo twagiranye nko kwisana k'umubiri. Byose tubikesha izi mboga. Akamaro ka kabiri k'imboga za broccoli ni uko dusangamo ikinyabutabire cyitwa gzaemflor. Ikinyabutabire kikaba kiboneka mu byitwa flavonoide, kandi inyigo yakozwe yagaragaje ko ikinyabutabire kirinda umuntu kubyimbirwa, bityo imboga za broccoli zikadufasha kuturinda kubyimbirwa. Ndetse byagaragaye ko ku bantu banywa itabi babandi basirwa na kanseri y'ibihaha, ibyago byo kuba bayirwara bigabanuka iyo barya cyane imboga za broccoli. Akamaro ka gatatu k'imboga za broccoli ni uko zikurinda kanseri. Ubushakashatsi butandukanye bwakozwe ku barya imboga za broccoli bwagaragaje ko ibyago byo gufatwa n'izi kanseri zikurikira bigabanuka. Habavuga kanseri y'amabere, kanseri yo mu gifu, kanseri ya prostate, kanseri y'impyiko ndetse na kanseri y'uruhago rw'inkari. Akamaro ka kane k'imboga za broccoli. Imboga za broccoli zifasha mu kuringaniza isukari ku barwayi ba diyabete. Imboga za broccoli ku bantu barwaye diyabete ni nziza cyane, kandi burya ni ifunguro bakwiye kwibandaho mu mafunguro yabo ya buri munsi, dore ko zibarinda zikanagabanya isukari nyinshi mu mubiri, bityo zikanatuma umusemburo wa insuline ugabanya isukari ukora neza, kandi ukagabanya ibyitwa insulin resistance. Bityo imboga za broccoli zikaba ari nziza ku bantu barwaye cyangwa bafite uburwayi bwa diyabete. Muri rusange, imboga za broccoli ni nziza cyane ku bantu batandukanye, kandi zikaba zibafasha mu bintu bitandukanye. Akamaro ka gatanu k'imboga za broccoli ni uko zirinda zikananoza imikorere myiza y'umutima. Mu mboga za broccoli dusangamo ibinure bya cholesterol byiza birinda umutima, ndetse bikakabonekamo n'imyunyungugu ituma umutima ukora neza nta nkomyi, amaraso agatembera neza, ndetse n'imitsi itwara amaraso ntizibaranywe n'ibinure. Akamaro ka gatandatu k'imboga za broccoli ni ukunoza no gutuma igogora ry'ibiryo rigenda neza. Mu mboga za broccoli habonekamo ibyitwa fiber. Fiber zikaba zifasha mu kunoza neza igogorwa ry'ibyo turya, ndetse zikanoroshya icyo gikorwa. Si ibyo gusa, kuko burya imboga za broccoli zituma kandi zikanaturinda indwara ya constipation twagereranya n'impatwe.
aho umuntu yituma bimugoye kandi akituma akantu gatoya. Byinshi kuri iyi ndwara wasoma inkuru ziboneka ku rubuga rwacu rwa waishatu akadomo ubuzima info akadomo rwa. Imboga za brokoli ni nziza cyane ku bwonko, zinaburinda gusaza. Inyigo yakozwe yagaragaje ko abantu barya imboga za brokoli baba bafite amahirwe menshi yo ku bwonko bwabo bukomeza gukora neza mu gihe kirekire, kandi zikanabarinda kuba bwasaza imburagihe. Ibi bikazigeraho zifashishije ibinyabutabire ndetse n'imyungugu iboneka mu mboga za brokoli, ituma ubwonko bukora neza kandi uturemanyungu twabwo tugahora dutyaye. Aka kakaba ari akamaro ka karindwi k'umunyungu k'imboga za brokoli. Akamaro ka munane k'imboga za brokoli. Imboga za brokoli ziturinda gusaza imburagihe. Intungamubiri n'ibinyabutabire bya antioxidant biboneka mu mboga za brokoli nibyo birinda umuntu kuba yasaza. Aho ngaho twavuga ibyitwa ziturinda ibyitwa oxidative stress, ndetse bikanafasha umubiri gukora neza, ibyo bigatuma ibyo bikorwa byahurirana bikaba ari byo birinda ko umuntu yasaza imburagihe. Imboga za brokoli nanone zifasha kubaka no kongera imbaraga ubudahangarwa bw'umubiri. Kubera vitamine C dusanga mu mboga za brokoli ku bwinshi, bituma iyi vitamine ifasha umubiri mu kubaka ubudahangarwa bwawo. Bituma kandi kuryiza imboga bikurinda uburwayi butandukanye kubera ko ubudahangarwa bw'umubiri wawe buba bwazamutse kandi ufite imbaraga. Akamaro ka cumi k'imboga za brokoli. Imboga za brokoli zifasha mu gukomeza amenyo ndetse no kurinda ko amenyo yakwangizwa n'uburwayi butandukanye burimo gucukuka. Vitamine C ndetse n'imyunyungugu wa calcium biboneka mu mboga za brokoli bituma zigira uruhare runini mu kurinda no gukomeza amenyo yawe ndetse no kuyasukura muri rusange, bigatuma amenyo adacukuka. Akamaro ka cumi na kamwe k'imboga za brokoli no gukomeza amagufwa. Ibinyabutabire birimo calcium, phosphore na zinc, wongereho n'imyunyungugu, yongereho n'amavitamine ya C, A na K, bituma izi mboga zikomeza amagufwa, bityo umuntu uzirya akorana amagufwa akomeye kandi ameze neza. Akamaro ka cumi na kabiri k'imboga za brokoli nuko ni nziza cyane ku mugore utwite ndetse no ku mwana utwite. Mu mboga za brokoli dusangamo vitamine B9. Iyi vitamine ikaba ituma umwana uri kwiremwa akura neza, ndetse ikanafasha n'ubwonko bwe kwirema nta nkomyi, ari byo bita ku bwonko bw'umwana bwirema hakoreshejwe icyitwa folate cyangwa ikinyabutabire cya feri. Kandi cyane cyane iyi vitamine kandi ikaba ari folate inatuma rwose uruti rw'umugongo rukora neza rugakomera, ndetse n'ubwonko bw'umwana bukaba bumeze neza. Akamaro ka cumi na gatatu k'imboga za brokoli ni ukurinda uruhu rwawe kuba rwakwangizwa n'izuba. Inyigo yakozwe yagaragaje ko kurya imboga za brokoli byongera uruhu rwawe ubushobozi bwo guhagarika imirasire y'izuba, yayindi mibi bita retroviyore. Ibyo bikakurinda kwangirika no kwangizwa n'izuba, kandi bikanarinda ko uruhu rwawe rwafatwa na kanseri y'uruhu. Imboga za brokoli ni nziza muri rusange, ziraryoha, zigahenduka, kandi tukazibonamo intungamubiri nyinshi zitandukanye. Ni byiza ku mafunguro yawe hafi ya buri munsi wakuramo cyangwa yagaragaramo izi mboga za brokoli, kuko bizagufasha kuronka ibi byiza byose tuvuze muri iyi nkuru. Ukeneye amakuru menshi atandukanye avuga ku buzima, turakubwira kuba wasura ikinyamakuru cya waishatu ubuzima info akadomo rwa. Hari inkuru zandikwa n'abahanga, zivugwa n'abahanga, ndetse zakora ubushakashatsi n'ubugororangingo butandukanye ku buryo zirakugirira akamaro ndetse zikagirira n'abawe muri rusange, aho uvugurura uburyo wabonaga ubuzima bwawe ndetse n'uburyo ubyitaho. Byose ubikesha inkuru uhasanga zinonosoye neza. Reka mbabwire nti bayibayi, mwari kumwe na Gatabazi.